bumva indagu bagahita bashoka bica uzanye indagu kandi yakagombye kubaha uburaguzi nyine cyangwa se gukuraho uwo murage mubi waruzanye. Dutekereze cyane. Hari nk'uwo mbonye mu kanya arimo kuvuga ngo ibintu bigiye kuba ngo ntabwo tuzabishobora. Ibaze iyo negativity ariko. Ibaze iyo negativite. En plus ukavuga uti ndi pasteur, ndi docteur, ndi musenyeri, ndi bishop, ndi iki, ariko ukemeza yuko ibintu bigiye kuba nta uzabishobora, nta uzabyikuramo. Uri umwanzi wowe. Donc urimo guhanura mu gice cy'umwanzi. Nyamara icyo wabashije gusa nuko wabashije kwemeza abantu ko uhagarariye marayika w'umucyo. Ariko wongo yako. Nabyumvise rero ko kuvuga ngo amoko azasubiranamo ubwenge bwungukwa bwerekana ko ndaje mbabwire. Muraho neza cyane, nitwa Mugwiza Jerry, iyi ngiyi ni Icon TV, Icon ni Ingara Creative Arts Network, aho tuganira byinshi bitandukanye. Moto yacu ni Your Home Your Therapy, aho iwawe hakubera umuti. Umuti buryo uri iwanyu, ntabwo umuti uri ahandi. Ikindi, buri muntu wese yakagombye kuba afite umuti iwe. Ibi ngibi ndabivugira iki? Ndabivugira yuko umuti atari uwo mu kunywa mu kanwa gusa, umuti si uwo kunywa, si uwo kwisiga, umuti si hari n'umuti w'imitekerereze, umuti w'imyumvire, umuti w'imyemerere. Donc ibyo tuganira hano byose buriya biba biri muri uriya mujyo. Ndabasuje cyane rero mwese abatuye hano mu Rwanda, abari muri Afrika yose, abari muri Asia, Amerika, Uburayi, Australia, Canada, abari mu birwa n'abari hirya no hino handi
hose hatuwe no muri amashyamba y'inzitane mwese mwumve ko tubasuhuje ahangaha rero tugiye kuganira turabashimira cyane tubanje kubashimira cyane abaduha ibitekerezo ari nibagiwe abantu tutakiri kumwe hano ku isi abantu tutakiri kumwe hano ku isi banyuze kuri iyi si turabazirikanye cyane cyane abaharaniye amahoro nubwo bahavuye batayabonye ariko turi hano kugira ngo dutere ikirenge mu cyabo twuse ikivi ikivi bateruye basize batushije ushize rero twari twaganiriye tuganira ku bijyanye n'imivumo ikiganiro kiba ari kinini akenshi na kenshi mfite umwanya mbaha n'umuti ngira gute ariko teme nini yari ukuvuga umuvumo kuri Afurika umuvumo ku isi umuvumo by'umwihariko ku Rwanda nshimira cyane abantu baduha ibitekerezo abantu baduha ibitekerezo baratwubaka cyane baratwunganira ugasanga umuntu araje akakwibutsa n'amateka utibukaga n'ubundi hano nicyo tuba turi gukora ntabwo nza kubaganiriza hano kuko ndi umuhanga cyane kubarusha kubera ko hari ibyo nje kubabwira birenze ibyo mwebwe musanzwe muzi ahubwo mbanje kugira ngo twibukiranye iki ngiki bakita social media ni handi nyine abantu baganira en société cyangwa se socialement abantu bakaba sociable nuko bimeze rero icyo gihe twaraganiriye nyine tureba ku muvumo wa gatatu kwibaza impamvu kwica nk'igikorwa abantu babibeshya ko cyakemura ibibazo twibaje byinshi ntari nibagirwa nyamuneka abantu muza mugashyiraho commentaire mujye mugerageza gushyiraho commentaire ziharanira amahoro none se kuza ugashyiraho commentaire ishobora kunteza ibibazo ubwo ngubwo bwumbaniye ntabwo ari byiza mujye mushyiraho commentaire ziharanira amahoro ndabyumva ko abantu benshi bafite nyine bad memories ibyo bibuka bitari byiza ibibahangayikisha ibibaraza inshinga abandi bakavugishwa n'umujinya abandi bakiheba ariko ntabwo aricyo njyewe ngamije kuri iyi cano ntabwo aricyo ngamije ahubwo ngamije ko tugerageza kuzamura za vibration nziza zituma noneho niba hari n'ibyago byugarije tubikuraho twabikuzaho iki twabikuzaho izindi tekinike tukigira no kubandi uko tekinike bazikuyeho mwumvise indirimbo twatangije iriya ni indirimbo y'abadivantiste umunsi wa karindwi indirimbo ivuga ku bintu bijyanye no guteguriza abantu ko Yesu agiye kuza ubungubu akaba ari ubutumwa bwatanzwe kuva nyine kuva amadini yatangira kuva amadini yakomera wenda navuga ko wenda nka King James version ya Bible muri 1611 aribwo ubu butumwa ngira ngo nibwo bwatangijwe ariko abo dukunda kuganira hano dukunda kuvuga ku cyatumye butangira bwari uburyo bwo gucakaza ubwonko kurusha gucakaza umubiri kuko abacakara barahemukirwaga mu buryo bw'umubiri noneho bakivanja cyangwa se bakihorera abakoloni n'abashefu b'abakoloni n'abashefu b'abacakara masters babona yuko ibyo barimo gukora birimo birabagiraho ingaruka ibyiza ni uko bakwiga noneho indi sisiteme yo gucakaza itari yo gucakaza umubiri ahubwo bagacakaza ubwenge wenda ibingibi mba mbiguyemo gutya kugira ngo uwumva impamvu nyine iyo ndirimbo nayitangije kandi turaza gusoza tureba umurongo wo muri Matayo 27 25 niba tukiri kumwe nyine ubuhasoma fata bibiliya yawe ubuhasoma Matayo 27 25 turaza kuhasoma dusoza nze kubereka ibijyanye n'umuvumo ndetse n'umuvumo nyine tugenda tuvugaho hano niho donc urebye nicyo kintu turimo muri ino minsi aho naberetse umuvumo wa kane umuvumo wa gatatu uyu munsi nkaba tugiye kuvuga ku muvumo wa kabiri umuvumo wa kabiri rero ni kutumva indagu kutumva indagu cyangwa se kudaha agaciro impanuro gutoteza abapfumu n'abahanuzi n'abandi bose bagerageza guhindura ibintu bakoresheje kubivugaho yego ubwo wumve ko tugiye kuvuga kuri kino kintu ariko ninkubwira ko
umuvumo wa mbere kuvugaho bizasaba kurya tize ubyumve umuvumo wa mbere kuvugaho bizasaba kurya tize z'umubiri tize z'ubwenge tize z'imitekerereze umuntu akabanza akarelaxamo kuko hano birakomeye bavandimwe birakomeye amateka tugaragariza ko indagu zitandukanye zagiye zitangwa n'abantu babaga bababaye bari mu mabohero barimo kwicwa urubozo barimo gukorerwa ibintu bitari byiza ugasanga nyine umuntu nk'urugero nk'uwitwa Nyirabiyoro ngo baramufashe baramubohawe baramuboha bajya kuzana n'umuhungu we kandi umuhungu we ngo nawe ngo yari umwami sinzi nari umutware w'icyo gice ibintu nk'ibyo ngibyo witwaga Biyoro barangije baramuboha bamuterera ku ngoyi atangiye none se nyine urumva yari kubaha iki andi mateka akerekana ko indagu akenshi na kenshi ziza ziri negatif abantu bakanabyibazaho bakavuga bati kuki buri gihe indagu ziba ziri zitajya ziragura ibyiza ni indagu nyine igisobanuro cy'indagu ni iki se ahubwo ikibazo abanyarwanda nyine bafite ari nacyo ngiye kugarukaho kuragura ubundi bisobanuro iki kuragura ubundi iryo jambo etymologiquement ijambo kuragura bisobanuro iki ijambo kuragura biva ku nshinga kuraga ariko uko kuraga hakazaho nyine kuragura ikibazo n'abanyarwanda bafite bumva indagu bagahita bashoka bica uzanye indagu kandi yakagombye kubaha uburaguzi nyine cyangwa se gukuraho uwo murage mubi waruzanywe dutekereze cyane hari nk'uwo mbonye mu kanya arimo kuvuga ngo ibintu bigiye kuba ngo ntabwo tuzabishobora ibaze iyo negativity ariko ibaze iyo negativite en plus ukavuga uti ndi pasteur ndi docteur ndi musenyeri ndi bishop ndi iki ariko ukemeza yuko ibintu bigiye kuba ntawuzabishobora ntawuzabyikuramo uri umwanzi wowe donc urimo guhanura mu gice cy'umwanzi nyamara icyo wabashije gusa nuko wabashije kwemeza abantu ko uhagarariye marayika w'umucyo ariko wongo yako najidanganya uyu muvumo rero wo kutumva indagu ndaza kubanza wenda narimaze gusobanura icyo indagu ari cyo nze kugaruka noneho reka nze ndebe mbere kukuntu abanyarwanda bakira indagu noneho ntabwo ndi bujye ku ndagu zande n'izande murabazi batandukanye munazirirwamo indagu muzirirwamo ndaje mbabwira ukuntu muzakira kuko hano niho nyine ruzingiye nongera kwibutsa abantu ko icyo abantu biyita abahanuzi ntabwo ari ubuhanuzi ziriya ni indagu guhanura narabibasobanuriye ni ugukuraho ibihano ni ugufasha abantu kubaha ubutumwa bubakuriraho ibyo bari bagiye guhanirwa ntabwo ariko mubigenza muraza mugahita muvuga mu gihe kizaza muraza mugahita mutangira kuragura ibizabaho aho ngaho rero muba mutujijishije mukatwumvisha ko muzanye ubuhanuzi ariko nta buhanuzi muba muzanye ahubwo muba muzanye indagu n'ikimenyimenyi abenshi ibyo bita ubuhanuzi ntabwo biza ari ubuhanuzi koko ngo bakebure abo bireba ahubwo biza ari ibintu bije gutera ubwoba bihita bihinduka za ndagu ariko abanyarwanda nabo zo bakazicamo kabiri bagatuma icyari kije kubaha bagatuma icyari kije kubabera nk'umurage mubi kiba umurage mubi koko kuko badatuma wa muntu uzanye izo ndagu ubundi yakagombye kuba azana indagu akaragura kuragura ni iki navuga ko nta munyarwanda uraragurira abanyarwanda ntawe bose bazana umurage mubi bakawuterekaho bagahita bicwa badatanze indagu nyirizina urimo uracyumva kuvuga ngo kuragura cyangwa se gukuraho uwo murage mubi ntawe urabikora bizakorwa nande abanyarwanda bakira indagu gute rero ariko ndababwiza ukuri cyangwa se mbisubiremo niba utabyumvise neza nta ndagu zirabaho kuko ikibaho gusa ni umurage mubi abantu bamwe bazana bitewe na situation baba bashyizwemo donc agahita umwuka ntabwo nzi niba ari umwuka w'imana aha ngaha naba nciye urubanza naba mbaye nanjye nka ba barokore
cyangwa se nanone umwuka w'umwijima ushaka ufite inyota yo kunywa amaraso, ndabivuga neza, yo kunywa amaraso, uwo mwuka ukaza ugahituza nicyo kintu nge nise umurage mubi, bizagenda uku, bizagenda hakazamo n'ibyukuri, bizagenda uku, bizagenda uku, icyo gihe bizabimeze gutya, bizabimeze gutya, bizabimeze gutya. Hari umwuka urimo gutanga amakuru, sibyo? Hari umwuka urimo gutanga amakuru y'ibigiye kuba cyangwa se y'ibizaba vuba cyangwa y'ibizaba no mu gihe kigiye imbere. Murabizi abitwa ba Nostradamus bagiye bahanura ibintu byo bizabaho no mu 3000. Bakabihanura, ariko plus abihanura plus atotezwa. Uko abanyarwanda bakira indagu, ndongera ngaruke no kuri rya jambo abanyarwanda, ubwo abashaka kumva abanyarwanda bo muri muri kilometero kare 26338 ndabakomeje. Abanyarwanda, abanyarwanda ubundi ni abantu bose. Kuri njyewe abanyarwanda ni abantu bose bagerageza kuba abanyarwanda koko, kugira ibintu by'i Rwanda, kugira ibikorwa by'i Rwanda, kugira imitekerereze y'i Rwanda. Yego, gutekereza mu buryo bwuje ubushishozi. Ntabwo ari ururimi uvuga, ntabwo ari ibara ry'uruhu ufite, ntabwo ari isura ikwerekana ko uri umunyarwanda. Ubundi kuba umunyarwanda nyabyo ni ukuba umuntu mwiza, ni ukuba umuntu mwiza. Umunyarwanda nyawe arashishoza, atega amatwi. Umunyarwanda nyawe ntabwo ahutiraho. Umunyarwanda nyawe ntabwo yibasira abandi ngo ababwire ngo ceceka aho ngaho uravuga uvuga iki, vuga uvuyaho, ntavuga uvuyaho. Kandi umunyarwanda nyawe nanone aha agaciro ibyo yitibye, nkuvuga ngo yubaha imizi ye, akumva ko imizi ye ifite agaciro mbere y'imizi y'abandi bantu. Tu respectes tes racines avant les racines d'autrui. Uko abanyarwanda rero bakira indagu, nabibabwiye nyine indagu icyo ari cyo, indagu kuragura, ubundi kuragura byakabaye bikuraho umurage mubi. Abantu rega ntibanumve ijambo indagu ngo bahunkwe birukanke bagwe igihumure. Kuki wumva ijambo indagu ukagwa igihumure? Ni uko wakuzaniye idini cyangwa iki, yakuzaniye ibintu uzajya ufata mu mutwe gusa ntubitekerezeho, arangije agerageza kukwangisha ibyawe kugira ngo wakire ibye bitamugoye. Nese sibyo siko bimeze? Iyo ugiye kujya guhinga ahantu mu isambu, ubanza kuharandura ibintu byose bihari, wamara kubiharandura ugasanza neza intabire, ugatera imbuto yawe. Kuno niko nyine batugenje, baraje barandura imbuto zacu zose. Nicyo bagombaga gukora, ku buryo nuzajya wumva ijambo indagu, uzajya wumva ijambo mupfumu, uzajya uhukwa ukiruka. Kandi ijambo mupfumu biva ku nshinga gupfumura. So ushobora gupfumura mu buryo bubi cyangwa ugapfumura mu buryo bwiza. Hari abapfumu b'uburyo bw'iburyo, hari n'abapfumu b'uburyo bw'ibumoso. Ubijyanye nko mu zindi ndimi wabyita magie blanche na magie noire, sibyo? Ariko nanone uvuze ngo magie blanche na magie noire, hazamo akantu ko kwerekana ko ubwirabura ari bubi. Ntabwo ariko bimeze. Cya irabura nk'uko wa musaza yabitubwiye, ntabwo ari ikintu kibi. Ariko ugiye kureba, yenda tuvuze nk'uko nari mvuze nyine maji, wenda uyigenekereje mu Kinyarwanda wabyita ubufindo, ubufindo cyangwa se nanone amayobera, ibintu by'amayobera. Se ni iki? Ni ukufata ikintu ukagikoresha mu buryo butari bwitezwe. Mu buryo butari bwitezwe. Abantu bazi kwisutsa amazi hano mu kirahure bucya mu gitondo nta kibazo afite, akira amazi. Ariko ushobora kubikoresha mu buryo bwa maji mu gitondo, ugasanga hari ibintu byajemo, ugasobanukirwa ibirimo kuba aho ngaho. C'est un exemple que je donne, n'urugero mbahaye. Donc amazi tuzi ko umuntu arayacana, buji tuzi ko umuntu arayicana. Si ugucana buji se, hari ikindi? Ariko hari uburyo ushobora kwaka ukaba wagenda uyireba, uyitegereza, ukamenya qu'est-ce qui se passe autour de toi. Urumva ni
ni mbigiyemo cyane nahita mpura n'abantu bahita bambwira bati ibyo bintu ni ubupfumu ariko ni ubuhe bupfumu murashaka kutwemeza nyine ko ubupfumu bwose ari bubi ariko ntabwo ubupfumu bwose ari bubi kuko iyo ubupfumu bwose buba bubi cyangwa se iyo ubupfumu bwose buba bubi ntabwo Imana iba yarahishuriye Danieli mu nzozi ibijyanye n'ubutegetsi bwari kuzagenda bukurikirana cyangwa nanone ngo ibwire Yosefu mu nzozi guhungisha akana Yezu na Mariya cyangwa nanone ngo ibwire Yosefu wundi we mu isezerano rya kera ibijyanye n'ubutegetsi bwo kwa Farao n'ibindi yari yaratangiye no kurota kiri akana donc tubyemeranye nk'uko indagu mu by'ukuri ntago indagu zari zabaho indagu mu by'ukuri turazitegereje ibyo tubona uyu munsi mwe mwita indagu munariyagarike ntimwongere kubyita indagu ibyo mwita ubuhanuzi ntabwo ari ubuhanuzi kuko muraza mukavuga umurage mubi cyangwa se mukavuga imivumo ishobora kubaho niba abantu bakomeje kugenda uko barimo kugenda ariko si indagu zizanwa n'iki ubundi indagu rekana nababwire neza indagu ikizizana nukugerageza n'imbaraga z'umucyo ziba zigerageza gutanga ayo makuru kugira ngo harebwe niba hari cyahindurwa narababwiye ngo uru Rwanda hano nicaye ngewe ubwo turagaruka kuri rwa Rwanda rw'ubuso niho hari umuti uzakemura ibibazo isirimo guhura nabyo umuti uzakiza isi uzavugutirwa hano mu Rwanda ariko muri urwo Rwanda harimo ibibazo byo kwakira indagu mu buryo icyo nitsi nyine ngewe imivumo kwakira imivumo iba yahishuwe donc ariko nshatserega nabyita makuru kuko kuvuga ngo hazameneka amaraso menshi n'urugero na makuru sibyo na makuru ariko nanone nibwirira hano abantu cyane cyane basenga none se musengera iki murasenga musaba yuko amaraso menshi ameneka cyangwa murasenga musaba yuko icyo kintu gikurwaho ni ibintu bibiri uvuga ngo kimwe cyo urasenga usaba ko bikurwaho cyangwa se usenga usaba ko bidakurwaho nyine bibe byanze bikunze nibyo ego nibyo byanze bikunze ibyo ni nabyo abantu benshi uwo ni nawo mutega abantu benshi bagwamo bagahita bavuga ngo ntabwo narindimo kubireba hehera kandi ndebe iyo titre ntabwo ndareba ikiganiro ariko ndibuze kukireba kuko ahangaho ça devient plus sérieux ngo ntabwo ngo ibintu bigiye kuba ngo ntabwo tuzabasha kubyikuramo ukaza ugahita ukora iyo statement ugahita ubyemeza ko ibi bintu nta kizabivana uko byagenda kose ngo ntabwo tuzashobora guhangana n'ibihe bibi tugiye kwinjiramo wabivuze ari yizi kandi ndumva kino kiganiro ari bukirebe ntabwo isi irarwaye ntabwo hano iyo uvuze uti ntabwo kandi ukabivuga uzi neza icyo imbaraga y'ijambo ikora mu by'ukuri ntabwo ari njyewe ubutengushye njyenyine ahubwo ubutengushye n'abanyarwanda wibwira ko uvugira wibwira yuko ubwira wibwira yuko donc uwari hagati ariko uwari hagati nka ambassadeur w'ikibi uri hagati nk'ambasaderi w'ikibi ndabikubwiye kandi mbisubiyemo ubari hagati nk'ambasaderi w'ikibi bon reka twivugire uko abanyarwanda bakira icyo bita indagu hari abatemera indagu abo ngabo rwose ni nabo benshi ariko ça n'empêche pas que indagu zibaho ni nabo benshi kandi muri bo nabo harimo nyine batabyemera kubera ko basinziriye abatabyemera kubera ko ntibashaka no kubyumva donc bameze nk'umuntu uri mu ishyamba arimo agenda none agera imbere agahura n'intare yahura n'intare agahita avuga kino kintu mbonye imbere yanjye ni igikira twingiye ari intare ngwino ese ndiruka ese
nisekere wenda areka kunja ese oh ninare oya ntabwo ari nare irimo iragusatirira ashaka kukurya ariko urimo urahumiriza ngo utayirebana ngo utarebana nayo ni ikibazo rero gikomeye cyane hanyuma rero sasa hari n'abumva ko indagu ari zabo abangaba nabo barimo ibice bibiri swat harimo abo bumva zisohoreraho harimo n'abumva nyine bazazisohoza abangaba rero nabo ikibabaje ni uko havamo ibice bihita bijya muri ba bandi ba mbere twavuze ntibabyiteho akaba byumva agahita yumva yuko biri mu biri bimureba bishobora kuzamusohoreraho agahita yumva ko ashobora kuba ari umwe mu bazazisohoza ariko agahita anahumiriza urumva hanyuma rero sasa akaba abandi bita ku ndagu bahora barekereje bifuza ko zisohora en leur faveur nabuze uko mbyita donc zisohora mu buryo zibashyira zibazanira ibisubizo ntabwo se mujya mubyumva abantu bavuga ngo twabonye ngo twege ngo twageze mu ndagu za magayani iyo mvugo ntihari se hari abantu nyine bumva indagu zishobora kugenda zikabatereka ahantu runaka bagahora bifuza ko zisohora kugira ngo ibyo ngibyo nyine bibakorerweho hanyuma hakaba n'abita ku ndagu ariko bagasenga basubiza inyuma imigambi y'umwijima aba ni bake cyane hanyuma hakaba abita ku ndagu bemeza ko byanze bikunze zigomba gusohoza nta kizazibuza abangaba ntabwo bari muri ba bandi bashaka ko zisohozwa en leur faveur ahubwo abangaba ntekereza ko babikoreshwa n'ubujiji ndetse n'uburyo bigishijwe kandi aha niho uburozi buri rero sasa musubire kuri wa murongo nababwiye gusoma Matayo 27:25 sasa rero nihuse kubera ko nta gihe kinini dufite abahanga mu kurogora buriya bari ubwoko bubiri ni nabwo buryo bwifashishwa mu gukuraho imivumo swat urakuraho umuvumo uwujyana ahantu mu mayira abiri hari abantu batazi neza ibi bintu bijyanye no kurogwa nabo hari n'abatabyemera urumva ariko reka nibwirire abazi neza ko uburozi bubaho no kuroga no kurogorwa hari abumva igihe cyo kurogorwa no kwirogora bafata bwa burozi bakabujyana bakabushyira ahantu mu mayira abiri noneho abandi bakaza bakabufata bakabwijyanira donc ibyari bikuriho ibyari bikubaraje inshinga urabifashe ugiye kubiha abandi ngo babitware ubwo ni uburyo bumwe bwo kurogora hari n'ubundi buryo bwo kurogora ufata ibirozi bari bakuzaniye ukabyohera nyine ukabyohera ibi rero dushobora kuzafata umwanya tugakora ikiganiro kuri iyi ngingo kubera ko nta mwanya dufite ubwo nyine tuzibaza ukuntu Afurika izakurwaho umuvumo Matayo 27:25 haravuga ngo abantu bose baramusubiza bati amaraso ye natubeho no ku bana bacu iki ni igihe Yesu yari arimo kuburanira imbere niba ari ya farao niba ari imbere ya abatambyi bakuru n'abakuru bashyira umutegeka yongera kumaza ati muri abo bombi uwo mushaka ko uwo mushaka ninde bati nibaraba donc ibi ni ibyabaye igihe bendaga kubamba Yesu ntabwo mfite umwanya wo gusoma kino gice cyose baburanaga nyine imbere ya Pilato Pilato rero ngo arabasubiza ati Yesu witwa Kristo ndamugira nte baramubwira bati nabambwe hanyuma nawe arababaza ati kuki yakoze cyaha ki nawe barushaho gusakuza cyane bati nabambwe Pilato abonye ko arushywa n'ubusa akarabira imbere yabo uwo muvumo rero ndigeze kubabwira mu kiganiro kimwe ariko n'ubundi nzabisubiraho kuko niho ruzingiye niryo pfundo ry'ibibazo byose ahangaha ni ukuvuga ngo hari umuvumo utuzanwaho n'ibyo dukora ufashe nka situation nyirabiyoro yari arimo igihe yahanuraga cyangwa ugafata situation magayane yari arimo igihe yahanuraga wahita ubona impamvu yahanuraga yaraguraga igihe yavumaga ntabwo biri ari ukuragura
kuragura buriya tuzabizana ukundi, tuzabyerekana ukundi kuntu kuragura. Nta kuragura kurabaho mu Rwanda, nta kuragura kurabaho mu Rwanda, nta gukuraho umurage mubi kurabaho mu Rwanda. Niyo mpamvu nababwiye nti dukomeze tugende dukabakaba, dukomeze tugende dushakisha, turebe ko twageraho tukagwa kuri Karinga, tukareba ko Karinga yaringaniza ibintu. Sino c'est un grand problème, c'est un gros problème. Hano Matayo 27:25, aba bantu rero bishyizeho umuvumo bati amaraso y'uwo mukiranutsi, amaraso y'iyo nzirakarengane natubeho, abeho no ku bana bacu. Hanyuma igihe kirageze tuzareba ukuntu uwo muvumo bawikuyeho. Ariko uwo muvumo bawugize nka ya marozi navuze umuntu ajyana mu mayira abiri. Niyo mpamvu umuti uzakiza isi uri hano mu Rwanda. Niyo mpamvu wishimye. Niba wishimye kora like, ukore subscribe, ukore share, dukomezanye. Kubera ko aha niho ubwenge buri, aha niho ubwenge buri, ni naho tuzakomeza kugendana, tukagenda tureba biriya bintu byose bita ubuhanuzi biri muri Bibiliya ni iki. Nibyo tugomba kugenda tukabyinjiramo. Mwumvise ko hariya mu mapiramide yo muri Egiputa akunda kuba ngo izo bita labyrinthe. Labyrinthe navuga ko ari inzira z'inzitane, ariko ni inzira z'amagorane. Bagenda bakubaka ibyumba, ukagenda uzi ngo uri bwinjire mu cyumba runaka, wagera imbere umaze gukata amakorosi menshi cyane ukisanga imbere y'Igiputa. Ukongera ukagenda ugira ngo uragera ku butunzi runaka, wajya kubona ukabona uhingukiye hanze. C'est labyrinthe, izo labyrinthe nizo tugomba kurwana nazo. Abaduca intege, tukaba turetse kubatindaho, ahubwo tukavuga ngo ni iki cyakorwa kugira ngo ibi bintu Afurika mu by'ukuri yikure, Afurika yikureho umuvumo. Kuko iyo tugeze muri Daniel igice cya kabiri, ndumva ari 44, havuga ukuntu ibintu bizabaho, nuko ku ngoma z'abo bami Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazigera bukurwaho. Ibi ngibi rero nibyo tuba turimo kugenda tureba, nkuvuga ngo ubu bwami se buzimikwa mu buhe buryo? Ko iyo witegereje ubona ubwami bw'umwijima bwaraganje, reka tubashimire cyane, tubabwire ngo mwakoze cyane gukurikirana iki kiganiro. Reka tuzongere, kora like, kora share, kora subscribe, nyuma tuzajye tugenda tubana. Ciao ciao.